Nshuti za Shishoza TV1 turabashuhuje. Uyu munsi tugiye kubagezaho ibimenyetso 10 bikwereka umugore uvuye kuguca inyuma. Ibyo tugiye kubagezaho twabikuye mu binyamakuru bitandukanye nka Psychology Today, mu bushakashatsi bwakozwe n'iki kinyamakuru n'ibindi byakozwe n'abashakashatsi batandukanye. Twifashije kandi inyandiko za Relationship Secrets Studies na Journal of Social and Personal Relationship, Psychology Projection Theory, Relationship Conflict Research. Iki kiganiro ntitukibagejejeho ngo mufuhire abagore banyu cyane, ahubwo tukibagejejeho nk'ikiganiro kigukangura ubwenge, kuko ibi byose iyo bikomeje birangira bisenya umuryango. By'umwihariko za business duhora turirimba ntacyo ziba zigikoze, kuko amafaranga yose ashira nk'umuyonga. Ibyo we byukiye uruhira iyo umugore ahora bijyana inyuma, kuko burya iyo umugore agiye haba hagiye umutima w'urugo. Byose nta cyagerwaho. I business ihita ishira nk'isabuni imesheshwa nk'umwana. Reka duhere ku cyambere, ntibigutungure nugera ku byo hagati n'iby'inyuma ukaza gusanga hari ibyo nawe uboneye n'amaso. Icyambere, kwanga kwitaba telefone iyo ari yo yose imuhamagaye muri kumwe, cyangwa akayifunga igihe cyose muri kumwe. Mu gukeka ko bari kumwe ashobora kumuhamagara muri icyo gihe, akamuhamagara muri kumwe akamuganiza ku byo bavuyemo, akenshi ahitamo inzira zose zishoboka kugira ngo yitandukanye na telefone. Yemwe n'umwana ashatse kuyimuzanira cyangwa akayikoraho yamucamo kabiri. Aho ukaba wakwibaza impamvu telefone ye ashaka kwikora ari uko mutari kumwe. Azakubwira ko ananiwe, adashaka bamuderanja, ariko niba mutari kumwe azayifungura yemere bamuderanje. Nkaho ibyo bidahagije, azareka baderanje no mu byumba hose. Wibuke ko telefone y'umuntu ari privacy ye. Nuyirebamo uzagongana n'amategeko. Nubwo bose atari ko bazihisha, abo abashakashatsi bemeza ko guhisha telefone cyane bishobora kuba ikimenyetso cyo guhisha ukuri. Niba ntacyo yikeka, kuki adashobora kwitaba telefone mu rugo, kuki igihe cyose yari mu rugo telefone y'ibifunze? Ibi nawe ubyibazeho. Reka dukomeze tukugezeho icya kabiri. Kugukoraho iperereza umunsi wose nk'aho hari urwego rushinzwe amakuru cyangwa polisi. Chérie, ejo uzajya he? Uzagaruka ryari? Chérie, uri he? Uri kumwe nande? Ibi byose akabikubaza ari uburyo bwo kugira ngo akumenyeho amakuru yose y'umunsi yawe. Ati nujya kugera mu rugo umbwire kugira ngo ubirye bigishyushye, ngufitiye surprise. Ibi byose iyo asanzwe abikubaza si ikimenyetso, si ikibazo. Ariko iyo abikoze rimwe gusa kandi atiriwe mu rugo, ni ikimenyetso cy'ibyo ashaka kuguhisha. Ikindi, Psychology Today ivuga ko abantu bakora amakosa akenshi babona ko abandi bakora amakosa nk'ayabo. Niyo ubona mu iperereza nk'irya polisi, uzamenye ko hari impamvu imwe yihishe inyuma y'ibyo. Reka turebere hamwe icya gatatu. Guhorana gahunda zidasanzwe nk'aho ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Chérie, ku cyumweru nzajya kwa mukuru wanjye, yambwiye ko ashaka. Chérie, nyuma y'akazi hari umudamu dukorana twajyanye gushopinga. Buri munsi mu birori bitunguranye, birthday, blood shower n'ibindi. Abahanga bavuga ko impinduka zikomeye muri gahunda z'umunsi za buri munsi zishobora kuba ikimenyetso cyo kugira ubuzima bubiri. Aha abafite ubuzima bwo mu rugo n'ubuzima bwo hanze. Ntabwo ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Reka turebere hamwe icya kane. Gutaha bigaragara ko aribwo amaze kwisiga. Yavuye mu rugo mu gitondo
ariko nyuma y'ibyo yiriwemo make-up zamushizeho, akoga akimakiya ubundi agataha. Uru ruhurirane rwose iyo ubisesenguye ukabihuza n'ibindi ngiye kukubwira mu kanya bikwereka aho avuye. Twihuse, hari ibyo turaza kugeraho utungurwe, ntukureho, byose uraza kutwandikira muri comment, utubwire niba nta na kimwe wigeze ubona, cyangwa utubwire izindi ngeso waba uzi twebwe tutavuze. Reka turebere hamwe icya gatanu: gukora ibishoboka kugira ngo mutaryamira rimwe. Kubera ko yananiwe, ntaba ashaka ko umugabo we agira icyo amubaza. Hari n'igihe aba yanyweye inzoga udasanga umumenyereyeho, ibyo yariye bidasanzwe, bityo akirinda ko haza kugira gahunda zo mu cyumba umubaza. Akirinda ko haza kugira gahunda zo mu cyumba umubaza kandi yananiwe, cyane ko burya ngo inzoga y'ivumbanira aryoha kurusha iyo mu rugo, kandi iranasindisha. Kuri ibyo ashobora kujya kuryama mbere kugira ngo usange yasinziriye, cyangwa akikereza kugira ngo umugabo we abanze asinzire. Uturimo twa hato na hato ntitubura, nko kurara azinga imyenda, kugira utwo yimeshesha agakomeza amesa, n'ibindi bijijisha ngo amasaha yigireyo. Ibyo byose kugira ngo ahishe ibimenyetso by'ibyo yiriwemo. Twihuse, reka turebere hamwe icya gatandatu: akubwira ko yananiwe cyane, atari muri mudu, cyangwa akakubwira ko arwaye, kenshi akakubwira nabi mu buryo adasanzwe abikora. Aha kubera ko afite umunaniro, akuka inabi ku buryo agukura muri mudu, akakwereka ko ubikoze waba umuhohoteye cyane, bityo ukabivamo. Aho usanga yakurushije uburakari nk'aho wamukoshereje. Ibi byose ari ukugira ngo akwikureho, kuko aba yumva atagushaka, nta mbaraga aba afite, nta santima na nke aba asigaranye. Reka turebere hamwe icya karindwi: kwitwaza inshuti z'igitsina gore, cyangwa akitwaza abana bo mu rugo. Ibi abikora kugira ngo akwereke ko aho avuye nta kibazo cyari kihari, kuko yari ari kumwe n'abantu b'igitsina gore, cyangwa akitwaza umwana ariko akiva mu rugo akamusiga mu nshuti ze, byose kugira ngo ahishe ibyatuma umukeka. Ibi hari n'abajya kubikorera ku bakobwa cyangwa abagore bagenzi babo bibana, nawe ugahuruduka ukazana imodoka kumucyura, akwereka ko yari ari kwa mugenzi we w'umugore, bityo ntube wamukeka. Twihuse, reka turebere hamwe icya munani: kuguha keya mu buryo budasanzwe kandi atari wo muco usanzwe umuziho. Mu rwego rwo guhisha ibimenyetso, yabishaka atabishaka, agira imico y'ubwitonzi idasanzwe. Agira imico y'ubwitonzi udasanzwe umubonaho. Sheri, mpizo nkweto njye kuzikubikira ngo utekere ka cyayi. Ibyo hashize imyaka myinshi utabibona, ntubimuziho. Abigukoreye gusa mu rwego rwo guhisha ibimenyetso, kukwihobeza, kugusoma, byose udasanzwe umuziho. Hakiyongeraho utugambo twinshi, ubona yabuze amajyo, ubona yabuze ibyo avuga n'ibyo areka. Ibaze nawe kubona umuntu utajya ukwitaho na gato, arimo aguhanagura ibirenge kandi ubizi ko atiriwe mu rugo. Biba bifite icyo bisobanuye. Icya cyenda: gutunga simukadi nyinshi zitazwi n'umugabo. Nta mpamvu yindi ihisha ukuri yo gutunga simukadi zitazwi n'umugabo uretse amanyanga. Abagore benshi batunze simukadi abagabo babo batazi. Nk'aho ibyo bidahagije, ntibazivuganiraho n'ubonetse wese uretse abo bafite ibyo bahuriyeho. Ubushakashatsi bwagaragaje ko izi nimero z'ibanga zigendana n'ibikorwa by'umwijima. Nk'aho ibyo bidahagije, zivugana n'abandi bagabo gusa, ntizihamagara igitsina gore, umuryango, inshuti n'abandi. Ziba zifite abantu bamwe zihamagara gusa.
reka turebere hamwe icya cumi ari nacyo cya nyuma kandi gikomeye. Intuition yawe irakubwira ko hari ikibazo. Intuition ni ibyumviro byawe, umutimanama wawe, muri wowe urabibona. Hari igihe nta kimenyetso gifatika uba ufite, ariko umutimanama wawe ukakubwira ko hari ikibazo, hari ikidahwitse. Psychology Today ivuga ko abantu benshi bamenya impinduka mu myitwarire y'uwo bashakanye mbere y'uko babona neza ibimenyetso. Bati hano haranuka urunturuntu. Buriya roho y'umuntu ibona mbere y'amaso ye, wowe nubwo nta kimenyetso wabonye, nta na kimwe, ariko mu by'ukuri ukaba umutima wawe urimo ubikubwira. Wamuketse, uyimajinya ibyo urimo, ariko ntiwatinyuka kubimubwira kubera ko nta kintu na kimwe waba ushingiyeho. Babyita intuition. Reka tugane ku mwanzuro. Reka mbabwize ukuri, ntabwo ibimenyetso bivuze ko umugore wese ubifite aba yaguciye inyuma byanze bikunze. Hari igihe bishobora guterwa na stress, akazi, ibibazo by'ubuzima cyangwa impinduka zisanzwe. Ikintu cy'ingenzi wakwitaho ni uko ugomba kuvugana n'uwo mubana, kubahana no gukemura ibibazo mutuje. Niba ufite ingeso yo guca inyuma uwo mwashakanye, menya ko nuko aba atabikubwiye ariko aba yabibonesheje ibimenyetso, kandi iminsi y'igisambo ntirenga 40. Niba iyi video ikwigishije, ntucike gutyo ngo ugende, kanda like, wandike muri comment ibindi bimenyetso uzi, ukore subscribe kugira ngo utazacikwa n'amasomo y'ubutaha n'ikiganiro kizavuga ku bimenyetso by'umugabo uvuye kuguca inyuma. Ntucikwe naho ubutaha. Mwakoze cyane, mwari kumwe na Shishoza TV1.